twagize imana tubona ubuyobozi bwiza hanyuma hajyaho n'umurongo mwiza wa politiki ama uvuye muri RPF ariko bumvikanwaho n'andi maparti noneho ntibarakora niko bimeze kuntuza ubundi nicyo kibigira ni ntuza n'abayobozi beza na politiki nzima niza nibyo aho rero biri aho biri hose birakora ntabwo ari uko ari mu Rwanda gusa urumva Kagame iyo ufite umuyobozi mwiza bituma utabona abandi iba ari mwiza ashoboye byose ukabona akora neza n'ibindi iyo hariho umuyobozi mwiza ukora neza abandi ntubamenya kuko baba batari abayobozi ariko icyiza nyine ni nk'uko ubu ngubu kubaka inzego nzima izo nzego zikagira abayobozi bakunze igihugu cyabo nubwo bataba mwiza nka wa wundi ariko abo ngabo barakomeza bagafatanya ibintu bakabigeraho bigakomeza Ugize Imana wabona nkawe ariko utabonye nkawe ukabona inzego nzima zubatse zirimo abantu bazima ibintu birakomeza burya hari discipline ebyiri hari imwe discipline ya kirwanashyaka y'abanyamuryango basanzwe ibiriho noneho hakaba na discipline ya gisirikare abasirikare bacu nyine nk'abasirikare bakuru icyo badushusha n'uko baba bafite zombi agira discipline ya kirwanashyaka agakurikiraho n'iya gisirikare ya gisirikare burya discipline ya gisirikare isanga hose mu basirikare bose ariko burya si kwa basirikare bose bafite discipline ya kirwanashyaka kumva ko bifuza ko abantu batera imbere ko politiki yaba nziza bo bafite bya bindi ya gisirikare abacu rero icyiza cyabo nuko bafite zombi ugasanga rero n'aba kada bacu nabo bafite ya kirwanashyaka ariko wenda badafite ya gisirikare ubu rero ufite discipline ya kirwanashyaka ubundi arakora buriya tugira ingorane tuje igihugu kimaze gufatwa ubundi bakavuga uti turangije intambara reka abandi barishima twebwe rero ntitwishimye kuko turangije intambara ubona imirambo yuzuye aho ubona abantu benshi bagiye muri Congo kandi bari abanyarwanda mugomba kuzubaka n'igihugu ureba ibintu byashwanyaguritse mu masanduku ya leta nta bintu birimo urumva rero ntabwo twishimye ntuza aho wakagize ute twatsinze intambara reka twishime urumva nta ibishimisha gusa n'inyuma kuntuza aba ubutegetsi butangiye gukora ukabona tujya ku murongo ibibazo byinshi bigenda birangira nuko abona muri murongo mwiza noneho igihugu cyanyu ubundi cyajyaga gifatwa nk'igihugu kibi gitangiye kugenda gifatwa nk'igihugu cyiza nibyo bishimisha cyane ku nkuru ariko rero haracyari twatsinze intambara y'amasasu intambara dutsinze intambara ya politiki ariko turacyafite intambara y'ubukungu ariko igishimishije nuko biri ku murongo intambara y'ubukungu iracyariho ntago ubukungu intambara y'iterambere iracyariho ntago turayirangiza ntago wakwica rero ngo wishime ngo udamarare ngo waradamare kandi ntacyo uragiraho